kwiyakira byo ntabwo bikunda n'ubu waba uri mw'ubu buzima ukerekana ko wiyakiriye nicyo uba wumva nyine bwakeye, ntabwo bwakeye nyine ni gutyo gusa, nabwo bukeye hamana. nkicarana nabo nk'aha mu rutoki ku nzira, nta muntu wamenya ngo mwicaye ahangaha bari mu ikayi ndi kubamurikira n'agatoroshi. ubwo n'uwaduhitagaho yenda yibazaga ko ndi gufasha abana banjye ngo bakore tide, ako si ko mu by'ukuri abo bana baga bari gukora tide. 2 z'ijoro mu rutoki, 2 z'ijoro mfata umwanzuro wo kwiyahura. kuki uri gushaka kwiyahura, uri guteza abana umubabaro? ndavuga si ibyo bintu wabikwiye kumva umwana niwe wagiye kuri TV wanjye, mpita mbona ko umwana wanjye afite intimba irenze uko mbitekereza. ntabwo n'iyi saha ntabwo yanyaka ikayi ngo mubwire ngo ntayo, kandi ndabizi ko nta n'ugenda ndi buyikure. ntabwo namubwira ngo ntayo. nimba abantu batagutabara uri muzima, reka mfe bano bana bazaba bari gusa nk'abitangira. yego wihangane. ndavuga ntibyanga bikunda mpfuye. hari ababoneka ko aba bana nanakora ikiziriko nkibika ahantu inyuma hariya y'akabati. ntabwo nzi umuntu wiboheye ikiziriko. yego ntabwo nzi umuntu wakihakuye, ariko ntekereza ko ari aba bana, ari nayo mpamvu 2009 bishyira na 10 ibintu byatangiye kuba bimeze nabi mu rugo, ndetse ni nabwo yadutaye mu nzu umugabo. yego basenyiza abapangayi gusa. wihangane. iyo ndimo nabwo bayise urimo. yego umuntu wari uri ngo guteraho imashini azita igisambu aho hantu harimo umuryango, uramenye rwose tubabarire. ubu ni umumama mutamwiciramo. nabyita ko windushyi. byite gutyo windushyi utaryama, ukora amanywa nijoro. sinaryamye, amanywa nijoro. naryamye kuva 2010 kugeza 2018. 2010 kugera 2018 ko natangiye kubaka. ndetse amatafari yacyubatse yatangiye kubaka bwa mbere. yego kugira ngo ngere ku nzu y'ibyumba 2 na saro. narayibumbiye, ariko mvugiye yenda rimwe muri rusange aho hantu nimba barampaga yenda miliyoni 35-40 ko ibintu haraniye imyaka 13 utaryama, uri umugore ufite abana, ari ibintu wigejejeho byavuye mu mbaraga zawe, kubibura kubyakira ntabwo ari ibintu biba byoroshye. nagiye ku murenge, nagiye ku mujyi wa Kigali, nagiye perezidansi, nagiye ntacyo ntakoze. no muri perezidansi wagiyeyo? nagiyeyo. barakwakira? icyo gihe ngewe urumva iyo njyayo nari nzi ko ndi bubone perezida, kandi kubera ko mba nzi ko nibumubone mba nzi ko ibi bintu byose ndi buveyo yabikemura. siko se wowe ugiye kumureba siko watekereza. umwana ugiye kureba umubyeyi cyangwa se umwana icyo yatse umubyeyi abazi ko kiboneka. nzanarara hanze, ntabwo nari mbizi ko nzarara hanze. nari nzi ko ngiye kwa perezida rwose biri buveyo, ariko ntaba hari abari muri rwinshi, yenda abafite n'ahari atari naho hafi. nagezeyo rero baranyakiriye, numva ngiye nagiye nzi ko ari perezida nyine. nakirwa n'abandi, numva barambwira bati reka itaba ino telefone. nkitaba telefone rero nahinze umushyitsi, ndiruhutsa mu mutima, ntubu niwe tuvuganye. ariko numva siwe. usanga ari inde bagwaye? ndanamubwira ni papa. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.
Yes, reka nsuze kandi nkwifuriza gukomeza kugubwa neza wowe tubana umunsi ku wundi mu biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Nizere ko umeze neza cyane aho uherereye mu bice bigize igihugu cyacu, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse nawe uri burengerazuba, tutibagiwe nawe uri hagati mu mujyi wa Kigali. Komeza kugubwa neza cyane wowe uri muri East Africa, Afrika hose muri rusange, nawe uri mu ntara yacu ya gatandatu y'aba diaspora. Ni iby'agaciro kuri wamaze gukanda subscribe ku mbuga nkoranyambaga zacu zose dukoresha, ni nacyo gihe ngo wowe utarakanda sub ubikore, tujye dukomeza kubana mu biganiro uko tugenda tubibagezaho umunsi ku wundi. Nk'ibisanzwe kuri mikoro ya mbere ni Emi Kabaka, naho kuri technique ni Vjochobi, nkuko dutuwe tubana mu kazi ka buri munsi. Nk'ibisanzwe uyu munsi turi ku cyumweru, tukaba turi tariki 17 z'ukwezi kwa gatanu, kwa kwezi kwa gatanu, tukaba turi mu mwaka w'ibihumbi 2026. Turi mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Masaka. Twaje mu rugendo rwo gusura umubyeyi. Uyu munsi navuga ko muri rusange wowe ubayeho neza, wowe wagize ubuzima waciye mu bwaba bubi bwaba bwiza, ariko hari inzira nini y'urugendo wagiye unyuramo. Uyu mubyeyi tugiye kuganira n'umwe mu babayeho neza mu gihe cyashize, ariko uyu munsi akaba abayeho ubuzima butari bwiza, kuko kuba byibuze waragize amazu yishyurwa byibuze ku kwezi hagati y'ibihumbi 500 n'ibihumbi 700, ariko uyu munsi ukaba urara aho ubonye, ukaba kugira ngo uzarare mu nzara y'Imana iba yagufashije. Ni umubyeyi wanyuze mu rugendo rutoroshye, ni umubyeyi ufite ubuhamya bubabaje. Wowe ugiye gukurikira iki kiganiro wumve ko uyu munsi niba hari icyo ufite, mpora mbishishikariza abantu ko muri duke ufite ushobora kugira uruhare rwo kuba muri twatundi duke hari uwo mwadusangira nawe akaramuka, kandi nzi neza ko ineza ugize uyisanga imbere, ariko nanone ntihakagire ugira ineza ateze ko uwayigiriye ari uzayimwitura. Umunyarwanda niyo wavuze ngo gira neza wigendere, kuko ineza uyisanga imbere. Uyu mumama afite ubuhamya bubabaje, afite ubuhamya nk'uko nabibabwiye, ni umwe mu basenyewe mu mwaka w'ibihumbi 2023, aho yari atuye ku Gisozi, asenyerwa amazu agera muri 7, ariko mu buryo bwo kubakura mu niyo yarimo abantu, ubundi nayo ifite imiryango 15, 7 yarimo abantu, imiryango 15 kuyavugurura narakuyemo abantu. Turagenda tubiganira, ariko uyu munsi kuba yari afite imiryango 15, uyu munsi akaba aba mu nzu abamo, nabyita akora nk'ubuzamu, kuko ni inzu itaruzura, ni inzu akora akazi ka buri munsi k'ikiyedi, ariko akaba yarasabye nyirinzu kuba yanayimuha akajya yirariramo. Wumve ko atari we wenyine, ndetse n'abana be n'abuzukuru bakaba babana muri iyi nzu. Ni ubuhamya bubabaje. Mama, reka tukwakire, uze kwiyegereza akamikoro. Nitwa Tuyishime Alexia. Igerageza sa nkuke, yego, wongera ijwi uze kwihangana tuganire. Nitwa Tuyishime Alexia. Yego, murakoze kunyakira. Yego. Tugusanze utuye ni hehe? Ni mu mudugudu Mutangampundu, yego, akagari ka Gako, umurenge wa Masaka. Yego. Uri umumama w'abana bangahe? Ndi umumama w'abana 3. Abana 3? Yego. Tugusanze ahangaha, nta mupapa twahasanze, bimeze bite? Ninjye papa nkaba na mama. Ninjye papa nkaba na mama. Ni wowe papa ukaba na mama? Yego. Ese abana wabibarutse nka bimwe bya Mariya? Oya. Nashatse nk'abandi bakobwa 2005, ndabyara
abana 3 nyine ndi kukubwira mfite. Washatse ryari? 2005. Yego. Urumva ndakomeza urugendo rw'urugo. 2009 bishyira na 10. Yego. 2009 bishyira na 10. Ibintu byatagiye kuba bimeze nabi mu rugo, ndetse ni nabwo yadutaye mu nzu. Umugabo? Yego. Mwari mwarasezeranye byemewe n'amategeko? Oya, ntabwo twarasezeranye byemewe n'amategeko. Ariko nyine nuko yagiye, ntabwo nzi uko yagiye. Urumva ni n'umukongomani, akenshi yabaga ari hakurya. Ubundi nyine urumva ntabwo nakomeje gukurikirana ubuzima bwiwe cyane. Ubwo nuko nyine naje kwisanga ndi papa na mama. Bivuze ngo umugabo mwashakanye yari ari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mu buryo bwo gushaka ubuzima? Yego. Ariko ahora yambuka n'ubundi agaruka? Urumva nyine yajyaga nko hakurya n'ubundi agiye gusura famiye. Yego. Ubwo rero nyuma aza kuduta mu nzu arigendera. Ndetse akomeza no kuba i Kigali. Kuko nabo bashiki be, hari mushiki we twabaga turi kuvugana, nyine yabaga hari, nanjye naramubonaga. Yego. Ni kwa kundi abagabo nyine baturugo. Ntabwo ari ukuvuga ngo nta kazi. Yego. Ari umuntu udukurikiye, nagira ngo se dusobanura umuntu yumve neza. Ari umuntu ushobora kumva ngo umugabo yataye urugo, ariko guta urugo ni ikintu kiba gikomeye. Hari igihe haba harimo amakimbirane, cyangwa se ugasanga umwe muri mwebwe yarananiye undi. Kugira intandaro yo kugira ngo umugabo agusige, mumaze kubyarana abana 3, nibo mwari mumaze kubyarana? Yego, ni abana 3. Abagutane, umva ni ikintu kiba gikomeye. Ko byagenda kose ntago muba mubanye neza. Intandaro yo gutandukana niye? Urumva urebye nta kintu kinini ngewe navuga twapfuye. Ntacyo nabonaga. Nashidutse yagiye, ku buryo najyaga no kumuregera famiye nkumaze ni iki, bimeze gute, nyine kugira ngo menye ni iki cyabaye, cyangwa se byatewe n'iki. Ni ukuri ntabwo yajyaga ambwira ngo yenda byatewe n'iki. Urumva noneho nari mfite ubuzima bw'urugo. Urumva maze kugenda nyine ibintu birahinduka. Nkibaza abana bazabaho gute. Nkasanga bene wabo cyangwa se abo bakorana mu kazi nkababwira ntabwo nzi impamvu, ariko nkabona n'ubundi ntakeneye kutwitaho. Mfata umwanzuro, ndavuga nta kundi kuntu byagenda, ndamureka ngo ntangira ubundi buzima bushya bugoranye. Urabyumva nk'umugore n'ufite inkurikirane 3, ntabwo byari byoroshye. Ni ibintu bikakaye. Ndagerageza, nakoze akazi gatandukanye gaciritse kuko nta diplome nari mfite. Nafite amashuri atarangejeje kuri diplome. Ndagerageza nyine ka kazi kose gaciriritse, igisekirite, nkakora ijoro, nkacuruza ku manywa. Nawe urabyumva. Ninjoro ugakora igisekirite? Nakoze igisekirite. Ku manywa ugakora iki? Guhera 2010. Nakoraga igisekirite nijoro. Yego. Ku manywa nkashakisha, kuko 30,000 na bingahe bahembaga mu gisekirite, ntabwo byari gutunga abana. Yego, abana 3 nawe? Abana 3 nanjye. Noneho sinzi Imana uko ijya ibigenza, uko nabaga mfite abo bana nabonaga n'abandi ku ruhande kandi bandeba. Ufite abana 3 mu rugo, ugasanga nk'iwanjye hari abantu nka 7. Urumva nyine nagombaga gushyiramo imbaraga cyane. Yego. Ku manywa wakoraga iki? Ku manywa urumva naracuruzaga, nakoraga igisekirite nijoro. Hari umuntu mpembwa bwa mbere. Narahembwe, mamagara undi muntu, ndamubwira sha wamfashije ukampa 10,000. Yarabimpaye. Wongera kuri bya 30? Kuri yandi nahembwe. Mbwira umuntu aramfasha, anyereka uko barangura inkweto. Numva sinari mbisobanukiwe. Yego. Nuko natangiye gucuruza inkweto. Nkajya ncuruza inkweto ku manywa, ninjoro
yego ukajya mu nkajya gisekirite. mu gisekirite. Ubuzima rero ndabusunika 2010 2011 Yego. na kabiri ngura ikibanza. uze ngo na hahandi mwabaga mwarakodeshaga. Ya ahantu nyine yari yadusize twarakodeshaga. Yego. Ubwo urumva ubuzima bwari bukakaye. Nkeneye abana ko barya, Yego bakaniga. nkeneye ko abana abajya muri gardienne batangira gardienne. Yego. Sinumvaga ko nimba umugabo ansize ngomba kurekera iyo, cyane ko nanga gusuzugurwa. Nyine numvaga mfite bitewe iyo namurebaga amagambo yambwiraga, numvaga nubwo ari mabi ahubwo nteye imbaraga zo kuba nyine zo gukora. Ubwo birumvikana ko uko byagenda kose yababwiraga ko ari we wari ubatunze. Yavugaga amagambo kuyavuga bijya nyine mba sinzi byatumye gusa yampaye imbaraga zo gukora. Ndavuga ko biri kose byanga bikunda ngomba kugerageza aba bana bakazagira abo babaho. Yego. Ubwo urabyumva 2012 nakugurumva natangiye njya mu dutsinda ndetse ntangira no kujya muri banke. Urumva natangiye banke ngewe itsinda ari 20,000. Itsinda ari 20,000. Banke mu matsinda utanga bisanzwe. Yego. Yenda yo mu masoko. Ariko banke ibaza aho banke ikuguriza 20,000. 20,000. Yego. Ubwo nari maze kubona ikibanza kuko umunsi ngura ikibanza naguze n'urugi uwo munsi. Waguze niki? N'urugi. Waguze ikibanza bitangura n'urugi mu mafaranga ukuye muri za nkweto ndetse n'akazi kirondo kwa. Yego. Urumva rero ubwo nibwo ubuzima bwatangiye, ndavuga ubwo mbonye ikibanza. Wow. Ubwo icyo gihe ikibanza wakiguza ngahe? Icyo gihe ikibanza nakiguze 300,000. 300 y'icyo gihe 2012. Yego. Ikiguze 300,000 ariko ngenda nongeraho uko cyari gito. Yego. Ariko nyuma ngenda nongeraho. Bikumugura ikibanza ejo kongeraho kubo mwegeranye. Gashyira indi metero gutyo. Nuko naguze ikibanza. Agana ubwo? Wakiguze ubwa agana? Muri Rukeri. Muri Gisozi no muri Gisozi muri Rukeri. Yego. Yego. Ubwo urumva rero nyuma maze kubona ikibanza navuze wow. Yego. Byanga bikunda ubu noneho ubuzima buri ko buraza byibura. Yego. Nkava mu nzu y'abandi. Ntera intambwe njya kumureba umugabo. Yego. Ndamubwira ko naguze ikibanza waje tukacyubaka tugashaka aho abana bazaba. Wirengagije ya magambo yose yakubwiye? Ntabwo byakunze. Yambwiye nabwo ibintu kwakira kugira ngo byonyine mvaho nari musanze ntera intambwe nsubira inyuma ntahe. Nashe nkuhinda umushyitsi. Ndavuga se iyo umuntu nkora mbwira ikintu niyumve ukitwara gutya isazi ko yabyaye umuryango wabaho azi ko yabyaye azi uze kwihangana uri kubyumva. Ndataha. Yego. Ubwo mba mfashe ikimini Kayonza nuko natangiye kubaka. Ndetse amatafari yacyubatse yatangiye kubaka bwa mbere. Yego. Kugira ngo ngere ku nzu y'ibyumba 2 na saro. Narayibumbiye. Wibumbiye amatafari? Yewe narayibumbiye nkajya nguzanya n'undi mama abonye ko ndi kubumba arambwira ati watse tukajya tuguzanya. Ubwo ni inkarakara abantu babyumva. Ni inkarakara urabyumva. Nkajya nguzanya n'umumama bita mama niyo nkuru n'umukecuru wundi wari uhari. Yego. Byibura ku munsi tukabumba 300. Ubwo akaba yanjye ejo tukabumba truwasa akaba ya mama niyo nkuru ejo tukabumba truwasa akaba ya kaka gutyo. Ngize amahirwe mbonaho kuba. Kakazi se kurumva nibyo ninjoro ukora akazi k'igisekirite ku manywa nkuko wabimbwite nayo naragiye mu kuba nacuruza inkweto. Iyo mirimo yose wayihuzaga gute? Hari ukuntu najyaga nko kuruhuha
ryarimaga kuwa kabiri za Bugesera. za Bugesera. Najya nko kuruhuha ugasanga inkweto yenda nazicuruza izo najyaye nazimaze. Bivuze ngo we ntiwakoreraga n'ubundi Kigali. Oya, ntabwo nakoreraga i Kigali bagira kuzunguza imyenda. ntinya gufungwa, ntabwo nari kuzunguza ngo bikundi. Numvaga baramutse bamfashe rimwe. Yego. Impinja zanjye nahoraga mfite Babana ikikango. Nahoraga mfite ikikango, abana banjye ndi kurwanirira bamfunze, byagenda gute? Yego. Nibwo nafashe umwanzuro ndavuga nubwo ngiye mu bucuruzi ntabwo nzacururiza i Kigali nzunguza kuko nta bushobozi mfite bwo gushaka ikibanza mu mashopu. Yego. Ntabwo byari gukunda, ahubwo ngiye najyaga mu ntara. Aho ryaremye hose. Yego. za Kanombe, Iburasirazuba, za Kayonza, mu Bugesera, i Nyamata, urabiza amasoko ararema buri guhera kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu. Yego. Urumva rero iyo nabonaga hari ukuntu byagenze nkaba ntabona imari nshaka kujyana mu iryo soko, uwo munsi sinakoraga. Ku manywa nyine sinanaryamaga, ubwo nahitaga mbwira ba bantu ntitubombe. Yego. Rikumva ku buryo nashakaga iminsi 2 mu cyumweru yo kugira ngo ubombe. Nkazinduka yenda nkajya kurangura, simite njya mu isoko nkabandi nzaremera igejo. Yego. Nkahita mbumba. Uri kubyumva nyine gahunda twabaga tuyiziranyeho nk'abantu bari kwifasha. Yego. Ubwo nibwo buzima natangiye rero bwo kubona aho abana baba. Ndahabona, urumva natangiriye ku mabati nyine make ariko birakunda. Yego. Biza ubwo mpita noneho ntangira kujya muri credit. Ubwo mbonye ikibanza. Yego. Noneho mfite icyangombwa cyatuma mbona aho kuba inguzanyo. Yego. Nk'abandi. Ubwo ntangira kujya mu nguzanyo, ndakora inguzanyo bakayima nkayishyura, nyumva ku 1050 kuri veni, ngera kuri 50, ngera ku 100, ngera kuri 100, ngera kuri 300. Umva ntabwo najyanaga nge mu bucuruzi. Mu bucuruzi nge najyanaga amafaranga yanjye. Yego. Ariko inguzanyo nayubakagamo inzu. Uko nafashe inguzanyo nkubaka inzu. Ari kushyiramo abakozi bakaza bagakora. Yego. Nkubaka inzu. Urumva rero bwari ubuzima buremereye. Kandi uko ndi gushakaho kuba nshyiraho akabapangayi inyuma maze kubona aho kuba, urumva nashakaga nuko umwana agomba kwiga. Pangayi tubanze turangize iyo ya mbere. Kurumva nibyo uri gukora. Yego. Inkarakara uraziyubakiye ufatanije n'abandi ba mama. Ugezeho ujya muri banki waka credit. Yego. Guhuza ibyo bintu, kwishyurira abana ishuri, kurya, ubuzima bwa buri munsi, urumva ni ibintu bigoye. Wabihuzaga gute? Urumva nimba naremye isoko rya Kayonza. Yego. Nkaba nzi yuko nungutse ibihumbi 10 cyangwa 20 cyangwa 15. Icyo gihe igishoro cyo sinyibara kuko mbara inyungu. Nkaba nzi ko nzishyura banke ibihumbi tuvuge nimba 15. Yego. Nkaba nzi ko nzishyura banke y'abandi ibihumbi 7,500 n'urugero bitewe nayo nafashe mu cyumweru. Yego. Ubwo urumva nakoreshaga uburyo ndi bukureho byibura 5 uwo munsi nkabika byo kuzishyura inguzanyo. Nkazana igitoki hariya Kayonza. Namara gucuruza inkweto nkatahana igitoki n'urugero. Yego. Cyangwa se nkatahana ibirayi. Bya bindi biba byasigaye biri kugura make. Nkabitahana. Umucuruzi wabaguze bizi mu isoko. Umucuruzi, abacuruzi iyo bari gucuruza nk'abantu bacuruza imyenda, inkweto, barababwira ati twazanye ibya make n'urugero. Nuko buryo nabihuzaga. Uri kumva iyo nabaga nafasha kamina. Yego. Ko mu isoko noneho. Hari igihe byabaga ngombwa nkakuraho ya nishyura banki. Yego. Nkakuraho Minerivare. Ubwo nkakomeza ubuzima. Bisobanuye ko aho hose wagenda gurema amasoko ariko wagenda guhagira inshuti kandi uhafite n'ikimina. Yego, nta soko niri na rimwe. Yego. Haba mu Busanza, haba hehe no mu Murindi wari ugihari, haba he hose twabaga dufitemo ibimina.
ukajya mu cyama cyari kukaba ukihafite yewe kikaba igihumbi ariko ukamenya ko gitanga na 500 na turuwasi yewe warayatangaga ariko ukaba ukihafite yego urumva bwari ubuzima nyine burebure ariko nyine umuntu afite intego avuga sinzabeho nabi cyangwa cyane abana umuntu abatekereza ku bana uvuga uti umwana wanjye atazabura ishuri tayari abantu bahita babona bati umwana w'umugore ntiyakwiga yenda abanyihanganire si bose ariko hari abantu baba bari aho barekereje yego umwana w'umugore ntabwo yakwiga uri kubyumva nkahora numva nyine ibyo bintu ntabishaka mu buzima bw'abana banjye ni muri ubwo buryo rero nabonye aho kuba ndanabihuza n'amabanki kandi nta banki nigeze mbana nayo nabi. Inzu ubwo wayishoje iguhagaze angahe? Ibyo inzu y'ibyumba 2 na salo. Ntago ari 2 na salo, narongereye ako kwari gutangira. Nyine iyo yo gutangira bwa mbere kugira ngo uvuge ngo fashe famille noneho tuvuye mu bukode. Ntago nayigiyemo ifite ibyumba 2 na salo. Nayigiyemo ari chambrette ari gutya. Iki gisare nyine. Bivuze ngo wabanje kubaka chambrette. Urumva nubatse inzu hurutuye ariko wayicama icyumba. Urumva ari nini nyine, yari nini ariko wayicama icyumba. Ukavuga ati reka fata agace kamwe nkakorere wenda byebuze karangire. Tubariho tuba twihengetse. Yego. Ntabwo nayigiyemo ari ibyo byumba bingana gutyo wapi. Nayigiyemo ari inzu nk'iyi nyine. Nka gutya cy'icyumba. Ari igisaro. Ari inzu nini ariko hari agace kamwe wavuze tereka mbe ariko fata ibintu nari mfite mu nzu bibitsa ku mupapa n'umumama umwe barabimbikira njyana igitanda. Yego. Na mari y'abana gusa. Ubwo urumva nyine nkomeza mbaho gutyo inzu rero naje kuyuzuza urumva nagiye nubakaho icyumba nongeraho 2 gutyo igera ku byumba 5 na salo. Niyo nabagamo. Yego. Byumba 5 na salo. 5 na salo. Ubikuye mu mbaraga zawe. Yego ni ngewe niyo nabagamo ifite na korodoro nini irimo igikoni kuko watekaga ureba muri salo. Ariko ari korodoro ihuza ibyumba. Hakabamo rero n'igikoni cyubatsemo. Urumva rero watekaga ureba umuntu wo muri salo. Nk'umumama ni ikintu gikomeye kandi urumva ni inzira igoye cyane, ni inzira ikakaye kuba mu mbaraga z'umugore kugira ngo uzakore ugere ku nzu y'ibyumba 5 na salo, ufite abantu urihirira ishuri. Yego. Ufite ndetse nabo bandi nkuko wambwiye ati muri ubwo buzima nta rimwe nigeze mbura abantu mu rugo kandi bakarya. Twabyaranye abana 3 ariko Imana impa abandi bana nta mwana nigeze nanga kwakira mu rugo. Ni ikintu gikomeye cyane kumva ngo wageze kuri iyo nzu nta zangeso mbe wagiyemo, nta wibye ntaki. Ni ikintu gikomeye cyane. Nagiye mbona abamama benshi bangirika. Ukabona umumama nyine ibibazo bimubayeho gutyo yakwinjira mu nzira zindi. Yego. Kabyara ejo akabyara ejo wundi akabyara n'ababandi ba mbere ntago basha kubarera. Nabo wabyaye nago bikunda kubarera. Urumva ni iyo utemeye ikiza kiva mu buribwe niko ngiye mbitekereza. Yego. Mbona ikiza kiva mu buribwe. Kanga inzira waciyemo uko byagenda kose kwereka. Yes. Iyo ufite ubwenge aho ugomba kujya. Ntago mbizi ko ari ubwenge ariko niko mbyumva. Ntago mbizi ko yenda ari ubwenge ariko niko mbyumva. Kuko nimba ufite abana mu buryo bugoranye ukabyara abandi mu buryo bugoranye kame muje kubababaza nawe utisize. Sibyo ntekereza ko abana iyo banakuze batariho neza nyine basi 50% batayifite. Ntekereza ko abo bana baba bafite uburibwe. Ntekereza ko baba bafite uburibwe niko mbitekereza. Rero urumva nabiciyemo nyuma yenda y'ibyo nza kugerageza nshyiraho n'andi mazu kugira ngo noneho nyine nubake mve muri bwa buribwe bwo gukora akazi ka buri munsi ntaruhuka. Utaragera ku zindi byibuze inzu y'ibyumba 5 na salo
kugira ngo iba yuzuye neza na finisage wayisoje yaguhagaze amafaranga ngayo? urumva ntabwo nahise nsa nk'ugira bya byumba, urumva ya nzu yose yego nahise nshamo imiryango, uri kubyumva, nkafata nimba iyi nzu imeze gutya kiriya cyumba nkahita nkicamo umuryango nkahita nshyiramo umupangayi, nkahita ncamo inzu hepfo nkahita nshyiramo umupangayi, uri kubyumva. wowe wigumira nigumira muri bya bindenda 2 na saro. yego naje kuyihuza nyuma maze koroherwa, ibintu bimeze neza, yego ibintu bimeze neza, maze kubona iz'abapangayi, maze kubona mvuga ngo byibura aya mafaranga arinjira, mbona minerivare z'abana uko numva byagakwiriye kuba bimeze, yego bararya uko byagakwiriye kuba uko mbyumva, noneho ndavuga ngo noneho twaba mu nzu nini. hari umuntu ushobora kuba yadukurikiye ariko ntasobanukirwe neza kuko twatangiriye ku rugendo rw'ikibanza cy'ibihumbi 300, ariko wumve neza ko uko nk'uko wabivuze wagendaga wongeraho nongera. urumva ntabwo nzi ko nabasha kubibara ngo kuko nubakaga gake, ariko mvugiye yenda rimwe muri rusange aho hantu nimba barampaga yenda miliyoni 35 40, uri kubyumva, miliyoni 40 ibyo nashyizeho noneho. ubwo ibyo nashyizeho nibyo bifite agaciro kurusha yenda ikibanza. yego urumva nimba nari ngeze ku rwego bampa izo miliyoni ni nyinshi kameme, miliyoni 40 nkanjye wahereye ku ijana hariya hasi zivuye mu mbaraga z'umugore. yes, nabyita ko windushyi, byite gutyo kuko windushyi utaryama, ukora amanywa n'ijoro. sinaryamye, amanywa n'ijoro, naryamye kuva 2010 kugeza 2018, 2010 kugera 2018 koze ijoro, nakoraga ijoro. yego yego saa 11 tubare wenda wihengetse iminota 10 cyangwa 20. nabyo ntibyashobokaga, ntago navagayo saa 11, navagayo saa 12 maze gutanga igitabo nyihaye umuntu ugomba kunsimbura, kandi umweretse ko ibyaraye byose bakoze nta kibazo gihari. noneho ahantu nabaga ndi gukorera njye akenshi nakundaga kuba ndi gukorera ku bitaro, nta kuryama, ambulance ziba zisohoka zigira indembe, nawe urabyumva. cyane nakoreye Muhima hariya, yego ahandi nakoreye ni ku iposita mu mujyi, ntabwo rero uryama, yego bisaba guhora usirikira, yego ntabwo bishoboka kuryama, nta byo kuvuga ngo uragenda kare, ugomba gutegereza umuntu uri bugusimbure. ibyo bintu uri kubyumva, urumva rero bwari ubuzima bukakaye, hahandi ushobora no kunanirwa kurya, kuko iyo ufite umunaniro mwinshi kurya ntibikunda. yego urumva rero bwari ubuzima buremereye, n'inshingano, kandi ari wowe izo nshingano zose zizareba, ari wowe zireba. hari igihe umwana yize, ukamenya umwana se ku ishuri bimeze gute, ujya kureba mwarimu nyine ukamenya bya bindi byose umubyeyi akenewe ku mwana. yego dukomeje, urumva ati inzu ibyumba 5 mbigezeho, yego ya nzu yose ngeze mu gihe cyo kuba nayihuza, ngize hari n'iz'abapangayi. yego nageze igihe bari kumpa miliyoni 40. yego akazi se waje kukareka ko gucuruza inkweto? caguwa zisa nkaho zicitse, nibwo nashe nkuzihagarika. ubwo 2000 na kangahe? ubwo 2016 ngira ngo na 6 na 5 gutyo ngira ngo 2016. yego nibwo nashe nkuhagarika inkweto. yego urumva ntangira kujya mu bindi, kuzunguza ubunyobwa, nyine njya mu bindi bintu. ujya mu kuzunguza ubunyobwa ufite inzu y'ibyumba bingahe? cyane kuba ko nari nkeneye amafaranga, kandi ntabwo inzu yireba gusa, ukeneye ibindi bintu byo gushyiraho, ukeneye ibindi bintu byo gukora, ukeneye andi mabati. yego nagombaga rero kujya mu bindi, nimba inkweto byanze nagombaga kujya mu bindi. ufite n'abapangayi mu nzu? yes, kuko hari ibindi nari nkeneye. hari umuntu ushobora kubyumva ntiyumve icyo kintu, agomba kucyumva kubera ko ntabwo amafaranga aba mu nkweto gusa. yego
binashoboka na tuwarete wayikoropa hakava amafaranga. Yego. Binashoboka Imana ikaguhaye ka tuwarete Yego. wagakora kugira ngo kira gihumbo kikure ku mukire kwa kadashoboye kuyikoropa. Igihumbo gikure ku mukire Cyane. kize gisanga yandi y'abapangayi cyane yego kiveyo kuko abapangayi ukeneyemo ko hazavamo kredi, kwishyura kredi, kuko za nzu wazubatse neza ngo uzigire isuku kugira ngo amapangayi azaguha amafaranga yavuye arakenewe, ayo mafaranga yose arakenewe. yego Niyo mpamvu rero maze kureka ibyo nagiye mu bindi. ujya mu kuzunguza ubunyobwa. Yes. ukubona abazunguza muntu batanga ku kayiko ati mbonjya Oya, naragendaga nkagura ubunyobwa bwinshi Nyabugogo yego nkabushesha n'ubu nkazunguza wewe wacuruzaga ubunyobwa bw'ifu. Yego. Okay, ubwo wewe wararanguzaga muri make. Ubwo ni nyuma y'inkweto. Yego. Ubwo nagira ngo dusobanure neza uko naringize ngo wahise ujya kugira ubunyobwa. Hari ukuntu tujya bano bantu twita bakanya bunyobwa ati mbonjya mu bw'ijana mu bwa veni, bivuze ngo bwari ubw'ifu noneho bwo guteka mu isosi. Wewe wavuye mu nkweto nyuma y'uko waciwe caguwa. Yego. Uhita ujya mu kuba wenda ukajya ugenda ukarangura nk'umufuka w'ubunyobwa bwumye wa kilo 100 ukabushesha ukajya ugenda utanga mu mabutike wenda hari ugenda ugasigira ibiro veni senkani, hari n'ubufatira rimwe. Yego, hari n'ukubwira ati ndabushaka, hari n'ushaka ibiro guhamagara ati ndashaka ibiro senkani, hari nyine gukora. Iyo ufite igishoro urakora, iyo ufite uko ubigenza urakora. Yego. Nibwo buryo navuye mu nkweto njya mu bindi. Ubu ugiye mu bunyobwa. Yego. Ubwo rero 2017 ndwara umunaniro ukabije nta malaria nari mfite, nta kintu nari mfite kuko nari suzumishije Kacyiru bihagije. Narwaye umunaniro ukabije 2017. Yego. Nibwo nanditse nsezeye ntibabyumva. Usezeye kuri ka kazi k'igisekirite. Barambwira ati Alex yawe ntabyo gusezera. Ndavuga se ko ndwaye. Urarwaye ariko ntago byakunda. Nandika ibaruwa ndayifite. Ntago nigeze nyita. Nandika ibaruwa isaba uruhushya. Ubwo mpagarika akazi gutyo. Ko numvaga nyine ngiye gupfa, ariko reka no kubyita ko nari ngiye gupfa, ahubwo nari norohewemo. Numva nayo maze kugira aho kuba faranga rukuntu tuboneka, mfite uburyo abana biga, mfite urumva bari batangiye noneho no gukura, batangiye no kujya segonderi, uri kubyumva. Yego. Nuko rero akazi kizamu cyangwa se kirondo nagahagaritse. Yego. Avuga uti nyuma y'imbaraga natakaje kuva 2012 kuva 2010. Yego. Nirwanaho umugabo ntaye akantana abana batoya b'impinja kuko urumva gatoya kari gafite amezi 4. Ubu ngo bagize imyaka 17 yego. Urumva n'abana bato cyane bose bakiri batoya. Kuva kuri icyo gihe uri kwihigira utaryama amanywa nijoro uri gukora uharanira iterambere ryawe ndetse ubundi niko byakagenze n'iry'abana. Yego. Ubu urasezeye. Mba ndasezeye, ntabwo nasezeye, nanditse ibaruwa ko nasezeye biranga. Byanze nandika ibaruwa isaba uruhushya. Yego. Nsaba uruhushya. Usaba uruhushya nzagaruka se? Nzagaruka. Nyine urumva wakuruhushya rw'iminsi mike. Kandi numvaga nyine bitari kunkundira. Wagiye nka za hene? Nagiye nka za hene. Cyangwa nk'abagesera? Oya, ntabwo nagiye nk'abagesera kuko ahubwo kuki batagarutse kundeba ngo bambaze ko watse uruhushya n'ugaruke. Ni iki kintu cyatumaga se badashaka ko usezera? Urumva hari igihe uba ukoranye n'abantu igihe bakabona yenda akazi kawe ukabamo. Sibyo yenda ukabamo, hari igihe bazanaga umukozi ejo akaba bamwirukanye, ntabwo wamenya impamvu bamwirukanye, ejo babandikishije, ariko ntabwo nigeze ngira izo barongo zo kwandikishwa ngo zo kugira gute ngo gutanga amawuda ngo ntuzongera. Ntabwo ibyo bintu nigeze mbigira. Igihe twahuriraga mu kazi tugahurira foreni
ibyo nabwiwe nyine ni akazi si akazi se yego kandi ndashaka amafaranga. n'inzira uri gucamo ukavuga ati ntago nakina n'akazi. Iyo wagiye mu bintu uzi ibyo urimo nyine ubijyamo ufite nanone n'icyo uri guharanira. yego nabaga mfite ikibazo cy'uko abana banjye batagomba kuba hahandi. uravuga ati noneho ubwo nasabye uruhushya ngiye kuruhuka nanjye yego ndeke uwo ya minsi nararaga amajoro. ntabwo kwari ukuruhuka ngo ndyame, ahubwo kwari kugira ngo ngerageze nkore ibintu bituma ntanapfa ngo mbasige. Urumva narananiwe ku rwego ibitekerezo urabyumva, imbaraga z'umubiri urabyumva, nyine n'ubwo buryo nabuze reka mbe ndetse kimwe nkomeze ibindi. wenda nijoro nge mbona amasaha make ndyamye uruhuka uze ngo wikomereza akazi n'ubundi ko kwiranguriza ubunyobwa. yego nakoraga n'utundi kuntu nyine icyo nabonaga cyose naragicuruzaga. ubwo ni 2017 na 2018. yego ubwo n'ubundi na mbere naracuruzaga guhera 2017 na 2018 gukomeza. yego urakomeza ubuzima n'ubundi busanzwe bw'amabanke bw'ibiki byose. icyo gihe ubwo wari ukiguza banke nanone cyane n'ubu ngubu bansenyeye mfite n'ubundi keredi. n'ubu mfite keredi yananiye kwishyura kandi abantu nabanye nabo neza urumva nababereye inkundamugayo. tutaragera kuri icyo cyo gusenyerwa urumva turacyari 2018 ariko tuze kwihutisha ikiganiro tugereho nibyo uri gucuruza ubunyobwa kazi kirondo cyangwa se kizamu wakoraga k'igisekirite ukavuyemo avuze tereka nkomeze nge shaka ibindi wenda nakora ku manywa niyo kitaba kimwe ndanguza ubwo bunyobwa n'utundi tuntu twavamo amafaranga nkukore ariko mparanira iterambere ry'umuryango nkuko wabimbwita nge nari mama nkaba na papa ngo nukwipapa ukanimama byose ukabimenya ukabikora. yego byageze gute kugira ngo hantu geze aho bari kuguha miliyoni 40 bigeraho bijya gusenywa? urumva icyo gihe nk'ukuri kuyimbwira iti nagiye nubaka kuko abantu babyumve neza za nzu zavuye ku byumba 5 zirakomeza ziraguka. yego icyo gihe mujya gusenyerwa hari yaramaze angana uti? nari mfitemo imiryango ubwo hariho na ya indi nagiye nca kuri ya nzu nini siga inyuma nari mfiteho imiryango 15 ubwo harimo n'uwo mbamo ubwo harimo n'inzu yanjye nyine urakubyumva. yego ariko nari natse keredi hari izo ndi kuvugura kuyakiremo na bya bintu by'amatoilette yenda mu nzu. yego urumva hari imiryango 4 igize itarimo abantu mbega. yego ku buryo uwo munsi banansenyera hari umusore wari wanyishyuye umunyeshuri yari yanyishyuye ambwira ko ejo azayizamo. namuhamagaye mu gitondo mbona ibintu byabaye fayiti ndamubwira ngwino nguha amafaranga yawe ntayajyana bigenze ute wagira ngo inzu ndayimwambuye. namubwira we ntago nyikwambuye ahubwo bari kudusenyera bigenze ute ntabwo tubizi ukuntu nyine bigenze bari kudusenyera turi gusenyerwa. araza nyine musubiza amafaranga yiwe. imiryango 15 iguha amafaranga. yego ariko ubwo urumva 6 niyo yari irimo abantu. yego kuko indi nari ndi kuyivugurura. uri kuvugurura kugira ngo zibari nari natse keredi ndi kuyivugurura. keredi yanga ubwo nari mfite keredi nari natse keredi y'700 ariko nari nishyuyeho makeya nsigayemo 440. yego barabasenyera cyane baradusenyera mbega n'ibintu twagiye kubona tubona birabaye nyine kuko sinjye nyine hari n'abandi bantu. yego tubona bitugendekeye gutyo tuburiyo twerekera nawe urabyumva guhera rero uwo munsi ntabwo byigeze bitworohera
numva uri muri kredi abana ku mashuri, numva abana bari bagiye no ku mashuri icyo gihe badusenyera nibwo bari bakijya ku mashuri, nta kintu namba ufite ikintu wacungiraga hari amazu. Numva byari bigoranye. Yego. Hari uze kwihangana aho ngaho nze kukubaza, tujya tubona ibikorwa bimwe na rimwe bya leta, hari ibyo leta ikora mu buryo bwo kuba yarengera abaturage, gasanga abantu niba batuye mu manegeka barabaganirije nta hantu muhave, hari inama ziba zarabaye bakababwira itaha hantu ntago bimeze neza muhave, cyangwa se hari naho usanga hasenywe abaturage bakabaha ingurane bakajya kuba ahandi cyangwa se bakagira aho babimurira kuko aho hantu babona ko hashyira ubuzima bwabo mu kaga. Mwebwe ibyo byose nta na kimwe kigeze kiba, mwagiye kubona mubona muje bazanye amamashini murasenyewe? Muri icyo cyumweru kwa kabiri mu nteko hari uw'umurenge yari yaje aratubwira ngo umuntu uzi ko afite inzu itameze neza avugurure, nyine ayivugurure. Ubwo urumva abatari bafite amazu atameze neza bari bari kuvugurura n'ubundi, kuko nzi nabo basenyeye bari kubaka bazivugurura nyine. Yego. Twe niyo nama ya twari twumvishe ngo tuvugurure abegereye kuri uru ruhurura bavugurure. Twe nibyo twumvisha abantu begereye, niyo nama badukoresheje hari kuwa kabiri. Batubwira ngo abantu bakoze bafite inzu zitameze neza, ni muzivugurure. Uri kumva? Ibyo niyo nama twakoreshejwe twebwe. Ibindi twagiye kubona tubona sumva ko ari kuwa kabiri. Yego. Kuwa gatanu tubona abantu bari gucamo n'amakayi, habaye iki, bimeze biti, muve mu mazu gute. Nuko nyine twasenyewe. Kuwa kabiri babasabye kuvugurura kuko hari n'abantu bari baguze amasima. Yego. Kuwa gatanu ati muve mu mazu. Yego. Mu gihe ntabwo babizi, ntawe wari uzi aho ari kujya. Gusa bari kubwira abantu ngo bajye ku mudugudu bafate 90,000. 90? Yego. Byo kuba wajya gushaka aho uburi? Yego. Ubwo usayo yakujyana aho uri, ubwo nayo kugira ngo utware ibintu. No kwimuka. No kugira ngo utware ibintu. Kuko urumva urugo ruba rufite ibintu byinshi mu rugo. Ubwo nuko nimba nkange ronge shashi yantwaye. Yego. Yanzana 70,000. 70? Injyana kwivi. Gusa urumva 90 bundi n'abayafashe byari gukunda. Mwarayahawe se yo 90? Harimo abantu bagiye kuyafata. Hantu hanyu se musenyewe igenda bite? Ntabwo tubizi, gusa batubwira ko ibyangombwa tubifite nyine nta kundi. Ntabwo tuzi uko bimeze, nta kintu batubwira. Bigeze se babaha umwanya wo kuvuga ngo hari, urumva nkuko mbyumvise neza n'abantu babyumve, uragira uti kuwa kabiri batubwiye ko abadafite inzu zitameze neza bavugurura, ariko we n'ubundi niyo nzira wari urimo kuko washakaga ko inzu zijya ku rundi rwego kugira ngo uzikodeshe. Ngiye ko ari ugushyiramo amaparafo, ntabwo ko ari ugusana nakundi. Ntabwo ko ari ugusana, zari zuze ariko ushaka kuzishyira mama parafo zimwe nkuramo za parafo z'imbaho. Inzira n'ubundi wari urimo. Ntabwo bigeze babaha umwanya ko niba ari mu manegeka ushobora kuraho amabati, inzugi, ibikoresho bimwe na bimwe wanakuramo ukagira amafaranga wakuramo ukabishyira ku isoko. Buri muntu wese ukiboneka ikira kibisi nimba ari kibisi kinjira, buri muntu wese abatanguranwa kuraho machine. Cya kimashini. Yego. Buri muntu wese atanguranwa kuraho. Ariko nge bikiba nkibibona ko batangiye gusenya hirya yanjye, ntabwo nabonaga izo mbaraga. Gusa abapangayi banjye bahise baba hafi, kuko nahise ndyama mu ntebe sinongeze kuzibyukamo. Byumve ko badusenyeye ku
ku itariki 29 bitewe n'ukuntu ngiye nahise ndembera mu nzu. Navuye ku itariki 3 basenyiza abapangayi gusa. wihangane Iyo ndimo nabwo bahise urimo yego. Umuntu wari uri ngo guteraho imashini azita igisambu ngata abantu harimo umuryango, uramenye rwose tubabarira. Ubu ni umumama mutamwiciramo. Nubwo buryo rero ngewe abapangayi banjye nibo bashobora bankuriyeho inzugi ibiki byo ngibyo byose barabirundarunda. yego barabirundarunda. Nubwo buryo ngewe ntabwo nta mwanya nigeze mbega ngo ndajya gukuraho biriya babikuraho uko babikuyeho kose, kuko n'ubundi ntacyo naramiraga. wihangane ni ibintu bikomeye kuko cyane. nimba nkoze imyaka ingana gutyo muri Sitarago imeze gutyo, imyaka 13 ukabona umunsi umwe isaha imwe ibintu bigiye hasi, urumva ni ibintu bigoranye kubyakira. nta mbaraga nari kubona zo gusa nyine abapangayi banjye baramfashije babikuraho. Ibyo batwaye ntabyo nzi, urumva babaga bafite n'akazi ni ukubikuraho nyine bakarambikaho ku buryo no kuba bajya gushakaho kuba ari ibikapu narabiburaga. ntabwo namenye ukuntu ababitwaye ari bande. wihangane n'undi nageze aho ngiye nsanga ntacyo kwiyoroza mfite. Igikapu bya bishitingi binini cyane bya birimo amakuvurere ntabyo nabonye. Urabyumva nyine ukuntu byari bimeze. ari umuntu ushobora kumva ko nibyo. Hari abavuze bati babwiye umuntu uri muri mashine tahuticiramo umuryango harimo umuntu wabuze imbaraga. Birumvikana kuko ibintu uharaniye imyaka 13 utaryama uri umugore ufite abana, ari ibintu wigejejeho byavuye mu mbaraga zawe, kubibura kubyakira ntabwo ari ibintu biba byoroshye. ntabwo bikoroheye. Uhita wibaza ngo ubuzima bw'abana noneho biragenda bitese bazongera kubaho. Ari nazo ngaruka dufite zo kuraraguza gutyo ureba. Byagezeho gukodesha biranga. Ibintu byose utuntu nari mfite kugira ngo nari umwana wari uri imbere byibura arangiza segonderi n'abantu bamfasha bamwe. wihangane nyine ndabigurisha, ndatugurisha, ukagenda ugurisha utu. nawe urabyumva ntabwo byari byoroshye. yego icyo gihe wahise wimukira hagana ahubwo uvuye ku Gisozi. urumva ari abapapa twari turi kumwe baravuga bati ntabwo twasigama amashani ya mu matongo, ntabwo yazavamo. yego ntabwo twamusiga bo uko bashakagaho kuba nanjye banshakiragaho kuba. urumva barambwira bati hari umuntu waduhamagaye ngo tujye ahantu ku ivi. Ni hakurya ku ivi ni hano si muri Rwamagana. yego hano za Muyumbu. yego nanjye niho banshakiye, kuko uwo munsi tugenda twabaye mu nzu imwe, twaragiye dukodesha inzu nk'iriya tuyibamo turi imiryango ibiri. mwakodesheje inzu nini muyibamo ari imiryango ibiri? Kuko nyine urumva nta mwanya twabonye wo gushaka inzu. urumva twagiye tujya mu nzu nyine imwe. yego nayo twayishatse imodoka iparitse aho ngaho y'ibintu. ubwo nubwo buryo nyuma rero nza gushaka indi nzu. yego ndimuka nyine nsigamo uwo muryango nanjye njya mu yindi. rero nyuma ubuzima bwa urumva ibintu naje kubigurisha kugira ngo abana mbimure mu bigo bari kwigamo, byari bihenze n'ibisina gukomeza kubishobora. yego bamwe mbazana hano na yini iyo hakurya ikabuka hariya hejuru sinzi igako. yego
nyine urabyumva no kugira ngo uwo mu wa gatandatu arangize ntabwo nari nkishoboye kwishyura imodoka yamujyanaga ku ishuri urumva nagombaga kumwiyegereza n'umundi akava hano akajya kwiga Kicukiro byose nyine urabyumva bwari ubuzima nabwo bukakaye urumva tike yaha uri kumva akajya kwiga iriya ntabwo nabyo urumva byari bikomeye ni mu bwo buryo nagurisha yaba firigo yo mu nzu yaba udukitwa nyine byose ndagurisha kugira ngo ndebe ko iminsi yakwisunika basi bakaranye kuko numvaga n'ubundi nta kindi cyerekezo mfite nuko byagenze yego ko kugira ngo abana uwiga mu wa gatandatu urebe ko yarangiza ibyibura yarangiza ubwo icyo gihe se urumva nibyo usubiye hasi ni inkuru iremereye kubyakira ntabwo ari ibintu byoroshye kuba umuntu ukurikiye iki kiganiro wese abyumve kwakira ko imbaraga zavuye mu mugore nta ngeso mbi nk'uko bamwe bajya bikeka nta ngeso mbi ukageraho uri umugore umugabo agutanya abana batatu muri mu bukode ukishakamo imbaraga zo kuba uzagera ku mutungo wawe wigengaho ugera muri miliyoni 45 ari we wabikobokeye utaryama utagira gute ni ikintu gikomeye kubyakira kumva ko mu gihe cy'isaha imwe ubibuze za mbaraga watakaje uvuga ngo abana bazabeho no gusuzugurwa n'umugabo nk'uko yambwite muzapfa muri imbwa ntacyo muzigezaho n'ingihe wari ubabeshejeho ni ibintu bigoye cyane ariko se mugeze ku ivi nibyo mubaye mu nzu imwe muri imiryango ibiri murahindurira avuze iti reka dukomeze ubuzima wakomeje ubuzima gute nyuma yo kwiyakira abana bamwe bakuwe muri segonderi mu bigo bya interina bigagamo ukabajyana muri 9 kwiyakira byo ntabwo bikunda n'ubu waba uri mw'ubu buzima ukerekana ko wiyakiriye ni ikintu birababaje cyane kwa kundi uvuga ngo bwakeye gusa nicyo uba wumva nyine bwakeye ntabwo bwakeye nyine ni gutyo gusa nabwo bukeye hamana ntabwo ni hamana wavuga ngo wiyakiriye gute nta kwiyakira kuba guhari nyine biba bigoranye yego use kwihangana byagenze bite se kugira ngo urumva hari ubushobozi wari ugifite bwo kuba wakishakira inzu ariko uyu munsi ubwo ndagira ngo tuze kwihutisha ikiganiro yego uze kutuganiriza kugira n'igihe watangiye kuburira ubushobozi bwo kwanga inzu ibintu byose urumva nagurishije ibintu byo mu nzu yego urumva mu nzu harimo intebe harimo matera zimwe urumva nagombaga gusigarana yo kuryamaho yari y'abashyitsi bya bintu byose byo mu nzu saramanje ibiki byose byo mu nzu ndagurisha hari n'undi muntu wamfashije ibihumbi bigera mu 100 aho ya 50 ndongeranya urumva nishyurira wa mwana ishuri ntangiza na babandi ariko mbona kuba ku ivi nta hantu hari 9 ya hafi no gukora urugendo ndavuga abana n'umundi batamenyereye gukora urugendo rurerure aba bana nshobora kubatera kuva mu ishuri yego ahubwo uwasunze umuntu nabajije ambwira ko hano hari ikigo uwasunika nkava ku ivi nkaza hano hafi ikabuka ubwo icyo gihe rero urabyumva nahise nza mbatangiza hano mba hano hakurya inyakariro ndavuga Gishore udufaranga duke mfite nsigaranye reka ndebe ikintu nakoramo yego nshaka inzu hano hirya akazu gatoya hano ku muhanda yego ncuruzamo icyayi n'igikoma n'amandazi n'isafuriya y'ibiryo imwe ubwo ni imvange n'isafuriya y'impungure
ubwo nagira ngo ndebe ko basi najya mbonaho itike ya wa mukobwa uva inaha akajya kwiga Kicukiro, yego yenda bakaza bakanarya ku byasigaye. Uri kubyumva? yego Ariko bitewe n'itike ivamo iruta inyungu yabonetse cyangwa biranga, nabyo biranga. Ubwo urumva sinshoboye kwishyura yenda iyi nzu yaha, sinshoboye kwishyura iyo mbamo, ibintu byose biranga. ubwo wabaga mu yangahe? Nabaga Igishuri? Shamburete. Oya, nabanje kuba mu nzu ya 20 yari nini, biza kwanga, ndavuga reka njye muri Shamburete ya 20 nani y'10, njya mu y'10 noneho muri Shamburete, nabyo biranga. Namaze ukwezi ndi kugenda hanze narakingiranye ibintu mo hariya. Ubwo ni matera nararagaho, twararagaho n'imyenda, urabyumva, mikingirana maze kubona noneho ntakizerera hanze, maze kubona iyi nzu yo hirya ariyo najyaga ndaramo itakinze, nibwo uwo mumama nagiye kumureba muha urufunguzo noneho nkuramo ya matera. Abana urumva uvuye nibyo murasenyewe, murimutse, hari urahavuye kubera abana ati bajye babasha kubona uko bagera ku ishuri, nabyo ari ibintu bitoroshye. Urumva ni ibintu bikomeye cyane kubona umuntu wari ufite amazu agera muri 10 nangaha akodeshwa, wari landirodi ari gukodesha inzu y'ibihumbi 20, nayo iramunaniye, ugiye muri Shamburete, icyo gihe ukinga. Yego, urumva hari iyo mubamo, hari niyo wari waragiye gushakiramo ubuzima bwa buri munsi, nk'ukuri kubivuga ati nacuruza agateremusi y'icyayi, impungure ndetse n'imvange kugira ngo nzabone agatike. Icyo gihe iyo ruguru y'ikinga gasigamo ibikoresho gusa, ubwo byumvikane ko amafaranga yari yabuze. Yego, abana nabaga mbafite, nababwiraga mwebwe mujye ku ishuri, uri kubyumva? Ubwo ku manywa bakajya ku ishuri uko ari 3, uko ari 2. Ubwo umukuru urabyumva, we yabaga ari kwiga i Kigali. Yego, ubwo bakajya ku ishuri, bava ku ishuri tugahurira cyangwa bakansanga hari hirya ku muhanda. Ubwo tugafatana urugendo, babwira mwihangana, yenda Imana hari ikizakora tukabona aho kuba. Nkicarana nabo nk'aha mu rutoki ku nzira, nta muntu wamenya ngo mwicaye ahangaha bari mu ikayi ndi kubamurikira n'agatoroshi. Ubwo n'uwaduhitagaho yenda yibazaga ko ndi gufasha abana banjye ngo bakore tide, ako si ko mu by'ukuri abo bana baga bari gukora tide. 2 z'ijoro mu rutoki. 2 z'ijoro. Wabona rero baryamye abantu, nabona abantu hano urabona ni mu bipangu, nkigira mu nzu idakinze. Iri hano nkigira mu nzu idakinze, abwira muze twigiremo hariya. Bwacya mu gitondo bagakaraba mu maso nyine bakajya ku ishuri. Ubwo baga nabaga nyihetse irimo imyenda yawe. Nagira Imana bagasanga nabonye ikiraka cy'ubuyede. Yego, ubwo nkahita mbajye, ntago bazi kurya resitora, ntago babishobora. Ngenda nkafata akantu nabaga mfite muri baka, akagurude, nkazanamo icyayi, nkazana n'amandazi. ni imbaraga zikomeye. Uri kumva icyo ari kintu ukuganiriza abana kugira ngo izo urumva umwana, sinzi ukuntu nabivuga, ahantu umwana yakuraga imbaraga zo kuvuga ngo ushobora kuba nawe uri umwe mu bantu baganiriza abantu bikomeye, kuko ndi kwibaza ukuntu umwana yavaga ku ishuri, ubwo wumve n'imbaraga z'abana. Abantu barazizi, kugira ngo umwana ajye ku ishuri azi kaza gutaha akarara mu rutoki. Ubwo ni ukurara ingangi, nimugira Imana murabona inzu itagira umuzamu, inzu ziri kubakwa, imibu, inzara. Urumva si ko buri munsi babonaga ibyo kurya, niba utabonye ikiraka byabaga ari danje. Iki kintu waganirizaga abana
bagakomeza bagira ishyaka ryo kujya kwiga kandi ntaho kuba, inzu mwabagamo kubera kubura ubukode mwarafunze murigendera. ibi bintu by'abana kugira ngo ahari bisaba kuruma umutima. Ntabwo wakumva kubwira umwana ngo ugiye kurarana nawe ahandi, noneho umwana wakuze ari mu buzima, nubwo nari nirukaga gutyo, ariko nta na rimwe bigeze babaho mu buzima bukakaye. uharanira iterambere ryabo. Ntabwo bigeze babaho mu buzima bukakaye. Yego. Urumva kubwira umwana ni Imana ibigufashamo, arabizi nyine ko ari wowe papa ukaba na mama. Yego. Reka mbivuge gutyo kuko igisobanuro cyo ntacyo mfite, ahubwo ahari barabizi ko ndi mama nkaba na papa nkaba nyirasenge nkaba se wabo. Yego. Sibyo wari byose niko mbitekereza. Kuko iyo baza kuba hari bafite aho bajya bari buncike, cyangwa se iyo babona hari ko nababaye kure yenda 30%, yenda hari bari kuvuga ngo ni bya bindi bya mama, ariko sinigeze njya kure yabo. Ngira ngo barabizi. Yego. Ntabwo nzi yenda bo amarangamutima yabo bakoresha, ariko impamvu mbivuga kugira ngo ejo bundi nagize umubabaro, nongeye kugira umubabaro udasanzwe, ndibaza umwana wanjye bimeze bite. Urumva ako hagati niko gusa yabwiye umunyamakuru ngo ntabimbwire. Yavuye anagiye ku ishuri saa moya, ntungurwa nuko TV1 impamagaye bimbwira ubuzima bwanjye, kuki washatse kwiyahura, iki reka nze nkurebe bite, kuki uri gushaka kwiyahura guteza abana umubabaro. Ndavuga si ibyo bintu wabikwiye kumva umwana niwe wagiye kuri TV1. Mbona ko umwana wanjye afite intimba irenze uko mbitekereza. Aho niho nabonye amarangamutima y'uwo nguwo. Ntabwo nzimuganire yenda ibyo yavuga, ariko nyine ngira ngo aho niho hagiye hava imbaraga z'uko nyine ari njye papa wabo mama wabo, ndi byose bakihangana tukabobanamo. Ibyo birumvikana, ariko tugarutse kuri icyo kintu, urumva kuba umwana azagira imbaraga zo kuvuga ati akajya kwishakira itangazamakuru. Uribaza icyo kintu? Yego. Ariko se urumva icyo kintu nawe ni ukuvuga iti nibwo nabonye umwana wanjye ibikomere afite byo kugeraho kujya gushaka itangazamakuru, ngo ni ugushaka sekirite yawe, ariko birumvikana ko ibyo bintu wowe wabibahishe. Urumva hari ibintu ugomba, umwana ari kwiga, sibyo? Kujya kumubwira ngo umwana iyo akureba bazi kuri ibintu byose. Yego, kandi abazi ko icyo azakenera azakibona. Kandi abazi ko icyo azakenera azakibona. Ntabwo nisa, ntabwo yanyaka ikayi ngo umubwire ngo nayo. Yego. Kandi ndabizi ko nta n'uyenda ndi buyikure. Ntabwo namubwira ngo nayo. Yego. Ndamubwira ni wowe doti wori, ndaje. Kandi sinzi ahantu ndi buyikure. Yazasanga nayo nkambwira ati mama mbere ihangane ejo nabyibagiwe, dore buri koko se bababwije burasuba wabyibagiwe. Wakwibagirwa se ko umwana yagiye ku ishuri na Kamambiri? Ibyo bintu wabyibagiwe? Azi ko kwijya ku ishuri na Kamambiri bitabaho. Urumva ibyo bintu wabyibagirwa? Ntabwo wabyibagirwa. Nyine ugerageza. Hari ibyo abagomba kubona guhita umubwira, hari n'ibyo utagomba guhita umubwira. Yego. Cyane imbaraga nkeya z'abana ntabwo byakoroha. Ni handi ushobora nyine kumubura. Yego. Kandi ntukeneye gutakaza uwo mwana, ariko nyine bikanga.
nubwo buryo rero nyine ugerageza kugira ngo uriya mwana atabona ko hari ibyakunaniye, ariko byakunaniye 90%. Umwana ari kujya ku ishuri yenda na kamambiri nazo zitari kamambiri, mbivuge gutyo. Umwana ari kujya ku ishuri nta kayizuzuye. Yego. Umwana ari kujya ku ishuri araza akaburara, byakunaniye kuko ibyibanze ntabyo abona, byakunaniye, ariko ukamwereka ko uhari, ko bishoboka. Byanze nona ihangane nubwo utariye, mu gitondo ndazinduka nteka, mu gitondo ukamubwira ihangane mwana we wirukanke ndaje. Ujye ku ishuri, urava ku ishuri usanga hari ibyo nakoze, urabizi aho biri buvese. Nta gishoro ufite ngo ujye gucuruza nk'abandi, ubona ibyo aho uri bukura ibyo biryo byiwe. Utegereje ko ejo uzajya ku ndege, utegereje ko ejo noneho twebwe rero ba hafi ya nabo ku biro arakubona akabaza uyu wamuha ikiyede, hetse n'ibikapu birimo imyenda birimo. Urumva bishoboka? Nyine ni uku kwihangana ukavuga uti umwana ntabwo namwereka. Warumbajije ngo umwana yiyakira gute, ibyo bintu bimwumvisha gute? Nta kubimwumvisha kundi, ahubwo ni ukumubeshya. Turi nabaye umubyeyi ushobora kubeshya umwana. Hari ubuhamya bw'umubyeyi nigeze kumva nabwo bubabaje, aho byagezeho nawe yari ari mu buzima bukakaye, akajya abana bari mu nzu, ubwo nagira ngo mbihuze n'ubwo bwawe nyine bwo kubeshya umwana kugira ngo icyizere kibe, agateka ikiringiti bya rufuku mu nzu kugira ngo abana babeshye ko atetse, akakibiza bagacanira, abana bakaza kugeraho akanga ko baza gupfundura inkono ngo barebemo. Abana bakageraho kuko bafite icyizere ko wenda baza gukanguka bakarya, bakabona icyo gufata bakaryama, yarangiza nawe akihengeka, ariko yababeshye ko atetse, ariko ari amazi gusa yafashe agashyiramo igice cy'ikiringiti akakibiza. ngira ngo rero ababyeyi nkatwe twabuze uko tugira, tubeshya abana kugira ngo batutse, byibura turishe umutima we buke, ejo Imana yenda izabyara ikindi, izabibyara ikindi. ibaze kubeshya abana gutyo. Wihangane nyine bamenye ibyo batari kubona. Ubwo tuze tugenda tugana no ku musozo, ariko hari uvuye muri hari akantu abantu batarumva neza, ya nzu wasize ukinze kubwo kubura ubukode, muri kurara hanze mu rutoki n'abana 2 uri kubaraza mu rutoki. Iki byaje kugenda gute kugira ngo ubone aho kuba? Yego, urumva ya nzu nahitaga mbatwaramo bwije nkabahengekamo. Yego, baje kuyikinga, bayikinze mbwira umuntu nti wansabiye iriya nzu. Urumva sinarinze abantu ba nyirayo. Yego, ati se ko bashaka umuntu nyine wo kuyirarira, nirega ntabishobora, nta kibazo. Urumva ariko nta muntu uzi ko aho hantu njya kuhihengeka. wowe wirirwaga uko ukata ku manywa uhiga ikiyede utagetingaho kuza kuba wakihengeka. Mfite ubwoba bwo kujya muri ya nzu ngo nyirinzu ataza akansorana na matora, nta hantu ndi buyijyane. Ngeze Imana umuntu arayinsabira. Yego, uko niko navuye mu muhanda, nayo nyine nyibamo gutya yimeze. Baje kuyikora aha hari ikibanza gusa, bamaze kuyikora ba nyirayo bakenera kuyijyamo kuko yari imaze kuza. Urumva bagiye bayikora ndimo,
uze ngo wowe wagiye kuba mu nzu uri nabwo ndi umuzamu nyine umuzamu wayo kugira ngo inzugi batazitwara nk'uko zino n'iyi n'ubundi nabonye bayizamuye nkababwira ntiyimenye ibera umuzamu ati hoya barashaka umuntu w'umugabo ntihumura nta muntu uzantwara inzugi nzazirarira pe nuko n'iyi n'ubundi nayigiyeho niko n'ubundi n'iriya nari nyirimo. icyo gihe se ni ubuzamu se bwo barabukora guhembwa kera bati oya nta kintu ntaguhe kandi nzakwaka uyibamo ukararira nawe inzugi ubwo ni ukwishyura nyine gusa si banyishyuye wowe uraba naraye umuzamu. mu nzu Mhm. si mu nzu se nubwo imeze gutya Yego. ariko byibura ni mu nzu Mm. nubwo imeze gutya byibura ni mu nzu yego nubwo yenda abana murara muhagararanye ngo ipusi irinjiye ngo ibiki ibintu batari banamenyereye ariko nyine byibura ni inzu hari aho kwihengera. yego ntuvirwa Mm. ntabwo uvirwa yego rero ikiguzi ni uko nyine izi nzugi batazitwara Mm. ubwo bazitwaye nyine nabambaza aho zagiye yego ubwo ni nako wagiye muri ya yindi. yego abana se ku ishuri bararikomeje urumva nta kazi nta urumva hari ki uwakoze umwaka ushize yego rwose ntabwo yiga yarakoze aratsinda bamwohereza ibyumba Mm. babanje kumwohereza mu majyepfo ngira ngo ariko isomo yashakaga yego arambwira ati ma isomo bamaye ntabwo ndishaka ndashaka sinzi ukuntu babisubiragamo Mm. abana baba babisobanukiwe neza yego arongera arasaba noneho bamwohereza ibyumba Mm. isomo yashakaga bamwohereza ibyumba ariko ubushobozi burabura ntabwo yiga nyine yarivuyemo. Mhm. ubwo urumva uwo ngo niyiga yego n'umukuru ntiyakomeje kwiga uri kubyumva Mm. ubwo akiga ni kariya ko hagati Mhm. ubwo nyine hano na yine yego yego abo babiri ntabwo biga. Mm. hari akantu wavuze ngo urumva inzu murayibonye nayo yo kurarira ku manywa ubwo ni ikiyedi kitaboneka no ubuzima kuboneka bwabaga ntibyoroha bitanje. nshobora no kumara amezi abiri nshobora no kumara ukwezi ntacyo ndabona urumva aravuga ati si uyu mubyeyi kuko ikiyedi yagisunika yagishobora Nta ese mbaraga. ubu habaye aho guponda yaponda nyine nawe nyine Kwikorera nubwo sima mba mbabaye azayikorera ageze ariko asanga. hari n'igihe wumva umuntu ukakwima. Mm. yego hari akantu wavuze ati umwana sinigeze menya aho yabikuye natunguwe no kumva abantu bamamagaye ati wa mubyeyi we ko tubizi ko watekereje kwiyahura inshuro ebyiri urumva icyo gihe koko cyabayeho. urumva nkigera inaha Mm. sinzi uko byari byasose mu mutwe Mm. n'abana icyo gihe ntitwari turi kumwe kuko ntarabavana ku ishuri nari njyenyine yego mbere nkigera hano urumva hari mu kwa cumi uba muri iyo nzu n'ubundi. oya Mm. ubwo ni iyindi nabagamo Mhm. nkihagera urumva abana nabazanye mu kwa mbere ngira ngo muri iriya vakansi y'ukwa gatatu ahari ngira ngo y'ukwa kane Mm. ariko mu kwa mbere urumva no kwa kabiri nabwo nari njyenyine sinzi ukuntu byandenze ndavuga n'ubundi nta kintu umaze nimba umwana ntabwo nzi aho byaturutse mfata umwanzuro wo kwiyahura ariko nandika ibaruwa nanditse ibarumva nta mwana wari uhari nyoherereza umuntu w'umupapa ubwoba hari we buramwica ngewe numvaga nta kibazo kibirimo. we wanditse ibaruwa uvuga ngo iki? Yego. yari ibaruwa ndende ariko ibyari birimo by'ingenzi byari byo kugira ngo azayimpera abana. Mhm. umupapa yari iki cyahubwo kumwizera kukohereza urwo rupapuro. umupapa nkimara kuva ku gisozi najyaga ntegataga moto zidafite icyerekezo ngiye nkafata moto nkajya i Kigali gusa nkagenda nkicara mu kibanza cyawe aho wihangane hari ubwenge bugarukiye ntaguruka nkataha
umupapa rero twahuriye muri bisi umuntu aba yicaranye n'undi nuruka Nyabugogo ahari ndira ndagera mwicaranye nuko we yankurikiranye arambaza biti ndanamwihorera ariko atwara nomero yanjye nyuma rero tuza kuganira turaganira nuko twamenyanye nsanga n'umuganga akajya anganiriza ariko mbona wapi n'ubundi rero njya gukora icyo kintu namwoherereje iyo baruwa na mama Kevine ni umumama twaturukanye ku Gisozi numva naziboherereje ari babiri. uziha abana ngo bazijyaneyo? Uya nanditse kuri WhatsApp bisanzwe ndazibaha bohereza ariko ubutumwa mbamenyesha ko bazamfasha abana banjye nibabona bazakorerera byanga bikunda bazabamenya bazaboneka bazaza nyine ndamubabwira muzababona mama Kevine urumva arabazi twari duturanye nyine n'ubwo buriya n'uwo mupapa arambwira ati Alexis abo bayuretse gukora icyo kintu we nyine hari yumvaga ari nk'ibintu hari ngiye guhitanywa kuko yambwiye n'amagambo menshi cyane ati mbabarira we bubayuretse nze nkubwire nze mbanze tuvugane reka mbanze mpagarara ahantu tuvugane urumva nyine sinzi message yanyandikiye numva ko ngomba kumutegereza. Icyo gihe ubwo we wari wamaze gutegura kwiyahura kugiye kwipfira ukava ku isi cyane rero urumva ibyo ni bwa mbere. Ubwa kabiri rero ni mu gihe cyashize aho nabonaga abana byanze ibintu byose noneho umva nyine ibintu byose mfata umwanzuro ndavuga noneho nimba abantu batagutabara uri muzima reka mfe bano bana bazaba bari gusa abitangira yego wihangane ndavuga ntibyanga bikunda mpfuye hari ababoneka ko aba bana byibura bakabagirira neza yego ni mwubwo buryo nabitekereje aho kugira ngo meze nduhana abana ntafite ibyo amariye reka njye mbigire gutya aba bana iyi nkuru nizatambuka kwibi byabaye abana bazabona byibura babagirira neza njye nuko natekereje bazabaho bamaze kwigira hejuru byanga bikunda bazavuga ko nyina yiyahuye byari nk'uburyo bwo kubitangira yenda hari abazaboneka byibura n'aya mashuri bayari njye nuko nabitekerezaga yego ndavuga inzu ni ndende badahari nabikora nuko nabitekerezaga yego nyine ntekereza Kigwari nanakora ikiziriko nkibika ahantu inyuma hariya y'akabati ntabwo nzi umuntu wiboheye ikiziriko yego ntabwo nzi umuntu wakihakuye ariko ntekereza ko ari aba bana ari nayo mpamvu habayeho uyu mwanzuro w'umwana muto wo kugira ngo ajye kuko nyuma naragishatse ndakibura mvuga ati abana bamvumbuye kuko namaze n'iminsi atari kujya ku ishuri. Ejo bundi rero nibwo natekereje ko ari bo bakihakuye nabese nibagiwe ndagita nyine urumva natekereje ibintu ntazi sinibagiwe ndakita si abana nibo bakibonye nyine birancanga ariko ndabireka. Ejo bundi rero nibwo natekereje kumbe bano bana nibo bakijugunye. Wowe waboshye ikiziriko numvaga ko niba baba badahari byanga bikunda yego ndi bubikore ariko byanga bikunda bazabona babagirira neza byibura banike tazagira abo babaho byibura bansoreza ibyo natekereza
ko natekereza ko abana banjye bazabaho neza. Yego. Ariko iyi saha nyine nubwo natekereje kigwari ariko n'ukuri ntabwo yari igiyeho. N'ubuzima turi. Yego, n'ubuzima bukakaye cyane. N'ubuzima bukakaye. Zukuze nije hano simfite imbaraga mfite mu mutwe nakora nacuruza ndabizi nzi kwiruka nkashakisha nakora. Yego. Ariko iyi minsi ibintu birakakaye ntushobora kujya mu muhanda ngo uzunguze baragutwara. Nta gishoro umuntu aba afite ngo ushake inzu ukore wirukanka ukore ntibikunda. Yego. Nyine byatugizeho ingaruka iteye ubwoba. Byangizeho ingaruka ku buryo udashobora kumva ukuntu bimeze. Mbega ndi muri zero hagati. Yego. Ku bantu badukurikiye uragira uti natekereje nabi, nanjye numva ko nawe uragira uti mu magambo yawe ati numva ko nari natekereje bugwari cyangwa se ibidakwiye, ariko nanone kubw'ibihurimo ntawe umenya ikiba kiri ku mutima w'umuntu. Arawukubwira ati nakipfiraho kugira ngo mbone abana banjye bangara guki ibyo naharaniye. Ni ibintu byumvikana, ariko ntabwo navuga ngo kwiyahura niwo muti w'ikibazo. Uyu munsi se utekereza ko nyuma yo kuba warashatse kwiyahura inshuro zigera kuri 2, bwa mbere hakabaho umugiraneza mwahujwe n'Imana, kuko mu bantu bose mwahuye kuba warahuye n'uwo mugabo ari umuganga, urumva yabashijeho kugukasaringa. Twanamushimira ko yabaye inshuti nziza. Umusaza mwiza cyane rwose. Yego, yabaye inshuti nziza kuko uwo munsi wasanga wari wo munsi wawe wa nyuma, ariko kubwo ubushobozi Imana yamuhaye urumva ni umuganga n'ubundi kuba yarabashije kugukasaringa ibyo wateguye bikarangira utabikoze. Ni byiza cyane. Wategura bwa kabiri kwiyahura, ngire ngo abantu barimo barareba ino nzu coba aragenda yibereka. Ni inzu ituzuye idafite parafo, wateguye nta kintu na kimwe nyine usibye ko isakaye iriho n'urugi rw'imbere. Wateguye umugozi, biroroshye ko byagenda kose, n'ingazi zirahari biracyubakwa. Ni ibintu wari wateguye neza uvuga ati reka fata umugozi nzawumanika muri izi mbaho hejuru zisharupande nimanike pfe. Ariko Imana igakinga akaboko cyane, umwana akabibona, yewe akabona ko ari ibintu biteguye, akamara iyo minsi igera kuri 3 cyangwa se atajya ku ishuri. nyine naramubazaga kutari kujya ku ishuri. Wamangurega ndarwaye. Shanera urwaye iki? Yego. Ngo ndarwaye. Ngo baza Shania ndarwaye. Ariko mu by'ukuri ntago yararwaye. Ejo bundi nibwo nabibonye ko atararwaye. Nubwo mbere nabyumvaga gutyo, ariko ntago yararwaye. Yego. Ahubwo nahise menya uko byagenze icyo gihe. Ni Imana rero hari ibigifite umugambi ku muntu, ntago mbizi. Uyu munsi hari wenda turi kuganira wowe ubwawe mu magambo ati bwari ubugwari. Uyu munsi si ibyo bintu uri kubyicuza? Ntabwo nkubeshya, hashize iminsi 2 mbyicujije. Umva umwana w'uruhinja atinyuka kujya kuri TV1 ngo arashaka Kenisi. Umwana niwe wafashe iya mbere ajya. Urumva yavuye hano agiye ku ishuri. Ntabwo nzi ukuntu byagenze. Yego. Ngiye kumva numva abana noneho bari kwitegura ikizami barazinduka. Mba nzi ko ari ukuzinduka kandi ntabwo ashobora kuva hano adakoze isuku. Urumva arazinduka bisanzwe. N'ubusanzwe arazinduka. Nashidutse rero aho kugira ngo mbe nzi ngo ari ku ishuri, uko yakagiye na marete n'ifomo byose nyine uko umunyeshuri agenda, wari kuri TV1. Uri kwibaza icyo kintu. Numva umuntu arampamagara anyibwira, numva koko ni umunyamakuru kuko TV1 nakunze kuyireba. Yego.
narayirebaga amakuru nyine ndayizi pe. Arambwira hari umuntu waduha amakuru gutya nyine aranyibwira. Buba biretse ndaje murebe. Ni nk'ubwo buryo yabashije gukora inkuru yanjye arayisakaza. Ariko arambwira ati uyu mwana yambujije kubikubwira. Nyine nawe ubwo urumva nawe ashyiraho akihangane, Imana izahari uko izabigenza nawe urabyumva. Ntabwo umuntu yasanga ari mu cyo kibazo ngo nanirwe kukubwira wihangane. Urumva nahise ntekereza ibaza ukuntu abana batekereza enda n'uburyo bari bazi. Ibaza uburyo batekereza ari n'igihe ashobora gutekereza ko wamwatse kugira ngo ufate icyemezo cyo kubana. None ukabata mu buryo bubi bugayitse bwo kwiyahuye. Kandi warabavunikiye barabonye ko ntacyo wabahishe. Barabibonye ngo nta kintu nigeze mbahisha, ko wabaye intwari kuri bo. ntacyo nakoze. Yenda bashoboye nubwo yenda mba mbona ko ntacyo nakoze gifatika, ariko naragerageje. Kirahari gikomeye cyane. Ariko naragerageje. Kirahari gikomeye. Nahise mbona ko koko nibwo nabonye ko nari nkoze bukwari. Yego. Tugana ku musozo uragira uti uyu munsi ubuzima bw'i Kigali buragoye. N'abakora iki kiganiro ngire ngo bakuyemo byinshi, ariko uragira uti ngize Imana nkabona icyo kuba nakora. Hari abantu benshi badukurikira na kenshi usanga iyo umuntu cyangwa se n'umubyeyi, ubwo wenda turi kuganira n'umubyeyi cyangwa se n'umuntu uwo ari we wese, aravuga ati zana umushinga, igitekerezo kiba icya mbere. Umva ari nk'iki kintu uyu munsi ubwo abantu babikurikire ko uri mu nzu ubamo nk'umuzamu, nta buzima, abana bose bavuye ku ishuri, ngo abantu banumve ko wenda hari ibyo twaciyeho uyu munsi, ntabwo babana, ntabwo bakiri batoya, bwa buzima mwagiye munyuramo. Hari uwavuye mu ishuri nawe kubwo kubungera, kubwo kugira gute ashaka ubuzima, uyu munsi ubuzima bwe si sawa, aterwa inda, uyu munsi akaba afite umwana muri kumwe. Ubwo ibyo ntabwo twigeze tubicamo cyane, ariko abantu bumve ko n'ubuze. Urumva impamvu yenda ibyo ngibyo ntashatse kubicamo, icyo nzi cyo mu ijambo rimwe, yego, byangizeho ingaruka nyinshi cyane, nyinshi. Kuko urumva umwana nubwo biba bimeze gutyo, ejo hiwe nahe ntawamenya. Yego, ntawamenya. Niyo mpamvu ntakunda kubigarukaho, kuko n'ingaruka zaba yenda nshobora iyi saha, nubwo nanjye mfite impamvu yatumye ibibazo bimbaho gutya. Yego, ntakumita nibaza basi nk'ibi bibazo yenda hari icyo nakoze. Uyu munsi se iyo wegereye ubuyobozi bwo bukubwira iki? Urumva bano bana iyo wicaranye n'abana mu rugo bakiri batoya, najyaga nicarana nabo urabyumva, bakambaza se papa wawe gute, abahehe, ibiki n'ibiki, ibintu nk'ibyo ngibyo. Urumva bajyaga bambaza nyine papa wanyu, nyine nkamubwira ukuntu byagenze, ariko hakazaho no kubabwira ko dufite igihugu cyiza. Urumva nyuma y'ibi byatubayeho barambajije, ese ma kujya utubwira ko wajya gutubwira yuko perezida ari papa wawe. Urumva icyo kintu? Yego, babwira ko umubyeyi ari perezida, kandi nibyo koko ni umubyeyi. Kandi nibyo, si byo se? Ni umubyeyi rwose. 100%. Kubera iki ataduha inzu yo kubamo? Uri kumva icyo kintu? Yego. Nibwo nateye intambwe nyine nja kureba ubuyobozi.
ariko bitewe n'ibibazo by'abantu benshi Mm. urumva benshi ni ukuri nta gisubizo nabo babona cya buri umwe urumva babona igisubizo cya buri umwe abantu baba bafite ibibazo ari benshi kandi Bigoranye. binatandukanye. Yego. ni byinshi noneho mu iri senyerwa yenda ryabayeho bimura abantu babakura mu manegeka. abantu bose bafite ibibazo byinshi urumva ubuyobozi koko babikemurira rimwe biragoranye. ntabwo tuzi uko bizagenda Mm. ubwo niryo jambo nagusubiza muri rimwe Yego. ntabwo tuzi uko bizagenda uze ngo mwiyo mwegere ubuyobozi nabwo nta gisubizo baba. nta gisubizo kuko nabo ntacyo bafite abantu ni benshi Ntabwo baba- njyewe Mm. nagiye ku murenge nagiye ku mujyi wa Kigali nagiye perezidansi nagiye ntacyo ntakoze no muri Ariko perezidansi wagiyeyo nagiyeyo Barakwakira? Nagiyeyo, icyo gihe njyewe urumva iyo njyayo nari nzi ko ndi bubone perezida kandi Yego. kubera ko mba nzi ko nibumubone mba nzi ko ibi bintu byose ndi buveyo yabikemura siko se wowe ugiye kumureba siko watekereza Numvaga umwana ugiye ndibuze- kureba umubyeyi cyangwa Nta se nubwo umwana nari icyo nzi yatse ko nzi- umubyeyi aba azi nta ko nubwo kiboneka. nzanarara hanze ntabwo Yego. nari mbizi ko nzarara hanze nari nzi ko ngiye kwa perezida rwose biri Yego. buve ariko ntaba hari abari muri rwinshi yenda abafite n'aho ari atari n'aho hafi nagezeyo rero baranyakiriye ubwo urumva ni nyuma yo kuva ku murenge nta gisubizo uhawe, ni nyuma yo kuva ku karere nta gisubizo nanone. yewe bambwiye no umva no ni nyuma yo kuva ku mujyi wa Kigali nta gisubizo hose. yego noneho njya kureba perezida perezida we ntabwo ndi bumubure ubu ariyo urumva niko tuba twibwira Icyizere wari ugifite. ku giti cyanjye niko mba numva ko ahari ahora yiteguye ko tujya tukamubona niko urumva niko nabitekerezaga yego. ariko nagezeyo nakirwa n'abandi urumva ngiye nagiye nzi ko ari perezida nyine nakirwa n'abandi numva barambwira bati reka itaba ino telefone nkitaba telefone rero nahinze umushyitsi ndiruhutsa mu mutima ntubu niwe tuvuganye ariko numva siwe usanga ari inde bakwaye. ndanamubwira ni papa ko nari nzi ko ari perezida none ukaba utari we numva ijwi atari ryo ati ngaho nyumva nenda kumva arambwira ati rero jya ku murenge wanyu baragufasha ninagiyeyo ni ukuri arambwira ati reka mbahamagare yarahamagaye ubwo urumva nawe urumva twari turi kumwe ariko twari turi kuvugana kuri telefone arakupa arahamagara yego. arongera rero aramamagara ati ntabwo bari kuyifata no munsi ni kwa kane ashobora kuba ari gushyingira atari ko ejo uzajyayo yego. umumama wari wanyakiye arambwira ati jya ku karere ujyane runo rupapuro urumva ni sinyasiyo nyine njya ku karere akarere rero urumva nako kakohereza n'ubundi ku murenge ariko bambwira ko nkora umushinga muto yego. uwo mushinga muto narawukoze ndawubaha. wakoze umushinga ujyanye n'iki? nakoze umushinga wo gucuruza kantine ndawubereka yego. ariko kubera ko nyine ntari hariya ngo ndi hano njye ntibansinyira ngo kubera ntari ku Gisozi ndi hano yego. ubwo ndi mu kandi gace njye ntibansinyira aho bari bakohereje kujya gusinyisha hari mu murenge wa Gisozi. ubwo urumva nibo bari urumva akarere karambwiye ni nkora umushinga muto mujyane n'undi aho wasenyewe aho wabarwaga nk'umuturage wabo. yego. urumva kuko n'ubundi bari bafite amakuru ko hari abantu badepoje b'imishinga mito bagiye gufasha n'ubundi njyewe rero kuko ngo ntakiba ku Gisozi banga kunsinyira ariko ariko uw'umurenge yari yamwe ngo ninjye ku kagari bansinyire yego. ahubwo uw'akagari we arabyanga uze ngo umuyobozi w'akagari yanze kugusinyira ntabwo waburana
kuko ntubuzi iyo biva n'iyo bijya usibye kubona bakubwira ngo jya kandi ntiwabarenganya ibintu bisohokamo amafaranga ntabwo uzi ibyo ari byo ngo leta y'ubwayo yemeye kuba yagufasha kuva ku rwego rw'umurenge kugera kuri perezidanse wigire kwa perezida nyirizina nibo banyohereje bakohereje ubwo bamuhamagaye niyitabe njye ku karere njya ku karere njya rero ho ngaho baragusinyira ntabwo ari ugusinya ahubwo bo nyine nagendaga mbabwira ikibazo mfite urumva no ku murenge nagezeyo mbereka igipapuro rwose baranyohereje mwakagira Imana mwamfasha giti mfasha basi mbona uko nzajya nzunguza mfite na credit y'abandi urabyumva umva credit baba bamamagara Alexia byagenze gute ndababwira ariko murabizi bazo nahuye nabyo ko naje kubibabwira nyine nabo babuze igisubizo ariko banke suko bizi yahomba se ntabwo tunzi uko bizagenda ariko ndi mideni nyine kandi ahantu nagabuririwe urumva ndi mideni urumva rero mbona nyine bimeze gutya birancanga ndareka ndavuga nta kundi ubuzima bwo nuko abana rero baza kumbaza batesema ko batubwiye ko perezida urumva naraje mbura icyo mvuga kandi mbabwiye ko ngiye kureba perezida ndababwira nimugire ikibazo perezida yambwiye ko azaza kutugurira dore ni na gutyo naberekaga iyo nireka perezida azaza kutugurira iyo nzu ubwo barategereje baraheba perezida nawe namuhejeje nuko byagenze nicyo cyatumye nyine ubuyobozi n'ubundi ndavuga iki n'ubundi bari mu bibazo byinshi uyu munsi hari umuntu wese wakora iki kiganiro nyire ngo hari byinshi yumvisemo hari byinshi yakurikiye yumvise ubuzima waciyemo n'ubuzima bukakaye ariko ari nacyo mu kanya nari ngiye kugarukaho hari abantu badukurikira bafite abanyarwanda muri rusange ndetse n'abandi bantu bose baba bagenda badukurikira ku masheni yacu yose hari abagira umutima mwiza hari abagira umutima ufasha tunatangira n'ibyo navugaga ati ducyo ufite uyu munsi ushobora kuba ufite 1000 ariko ukamenya ko ushobora kuryamo senyesa n'undi cyangwa se hari icyo wakigomwa mu buzima washakaga kubaho ukagira uruhare mu buzima bw'undi ntawe umenya aho ineza izava ntawe umenya aho ejo azaba ari Inyarwanda niba bivuze ngo gira neza wigendere kuko ineza uzayisanga imbere umva ari nk'iki kintu wakora byibuze ubuzima bwawe bukongera kugira umurongo cyangwa se ukagira aderesi urumva nzi gucuruza ndabizi nyine ndagerageza akambivuge gutyo ndagerageza n'utuntu nabayemo nyine ndagerageza yego urumva iyo ufite igishoro ntabwo uyu mwana yaba yicaye atari kwiga ntabwo urumva ni babiri bose amashuri barayacikirije umwe yaricikirije ageze mu wa gatatu siziye mu segonderi yego ariko urumva yagakomeje yaragiye gukora ikizami oya yarakoze ikizamera gikoze aranatsinda ubu yemerewe kaminuza arayifite ariko sinabona uburyo ajya kwiga urumva kandi urabizi nyine umwana se yabona akazi amashuri 6 gusa njye niko mbitekereza urumva yakagiye kwiga mfite icyo nkora kuko ngo aze yicare numvaga ko agomba kurangiza uwa 6 agakomeza uwa mbere yenda umuntu akazabifatira aho ngaho byibura arangije urumva wakoze mu wa 3 umwaka ushize aricaye nawe ntari kwiga ariko mfite uburyo ki mbona igishoro cyangwa se nyine mbona igishoro ntakora mfite imbaraga zo gukora byanga bikunda nubwo umuntu aba afite ibitekerezo byo mu mutwe bitewe no guhangayika ariko iyo uva mu rugo ukagenda ugahura n'abandi bya bindi ya mibabaro yose iragabanuka nyine nkabona naho kuba nyine ubuzima ndimo ikibyica byose ntaho kuba nta gishoro nyine urabyumva ku muntu uwo ari we wese wadukurikiye hari uwagira uruhare ku buzima bw'uyu mubyeyi ndetse n'abana uyu munsi nk'uko abivuga
yatekereje bugwara, atekereza kuba yakiyahura, ariko ubu ngubu ari kubyicuza ati abana kuva baramvumbuye hari Imana yabikoze, hari Imana igishaka ko tubaho, ari nako Bibiliya niyo ivuga ngo nyuma y'ubu buzima turimo hari ubundi. Yego, iyo ni ijambo dusanga muri Bibiliya. Uyu munsi hari uwavuga ko hari uwagira ko yabuhindura, hari uwakuganiriza muri ubwo buzima uba waraciyemo n'ubuzima bukakaye, hari uwavuga ati uwo mwana ni gute ntamwishyurira universite nawe ejo akazabaho, ko wasanga ari we Imana yagennye ko ari we uzabohora umuryango we, ari we uzabakuraho aho uyu munsi bari, nk'uko wari warabitekereje. Kuko imbaraga yeba numva nyine ni ikintu gikomeye. Kera abagore wasangaga ari abantu nyine bavuga ko hari byinshi batakora, ari nayo mpamvu umugabo yajyaga kwita imbwa ati muzapfa nabi. Ariko kuba umugabo yaragutanye abana 3 b'indahekana bakiri bato b'impinja, ugakora ukagera ku gihe cyo kuba watunga isambu yawe ya miliyoni, uri guhabwa miliyoni 45, ni ikintu kiba gikomeye. Ariko uyu munsi ukaba ntaho muri kwangara, nabyita kwangara, kuko ntaho kuba ntaki. Hari uwagira uko yahindura ubwo buzima, hari n'uwavuga yewe ati abo bana ni gute utabampa ngo mbagufasha aho bageze. Ntabwo twabyita nko kuba waba uri ikigwari ngo urabataye, ko waba ubonye aderesi yabo watanga nimero, ariko nanjye abantu bumve ko ahangaha ngomba kuyipiningaho bakayibona hasi. Yego. Nomero yanjye ni 07 yego 58 23 926. yego Yego. wayisubiramo? 07 58 23 926. Yego. Amazina baruyeho ni Tuyishime Alexia. Tuyishime Alexia. Yego. Yego. Ubwo shimire buri muntu wese twabanye muri iki kiganiro kuva gitangiye kugera tugisoje, ariko nkomeza mbabwira ngo muri duke dufite tujye tubasha gufasha nk'uko tunabikora buri munsi ku wundi ku bantu ahangaha tubana. N'abantu mba nizeye cyane ko bagira umutima mwiza. Mufashe uyu mubyeyi guhera ku giceri cy'ijana buriya kirakora, kuko uyu munsi hari uwakohereza 100, ejo hari uwakohereza 500, ariko wumve ko ayo 500 yawe ushobora kuba wise makeya, ejo azavamo amavuta y'abana. Hari uwavuga ati yewe ko ufite ahantu ho kuba mwakihengeka hazima, ko ubuzima babayemo n'ubuzima bugoye cyane. Ngire ngo Cobi araza kugenda bereka mu mashusho inzu bari kubamo uyu munsi. Wenda bo mu magambo yabo aravuga ko kuko aho bavuye niho hari habi, niho bari kwita heza ahangaha bari, ariko nawe uyirebye wabona ko ni inzu ituzuye. Abantu bubaka barabizi, ni mu ishansiye bavuga ko bararira. Urumva umubyeyi n'abana ndetse n'ababuzukuru, ni ibintu bigoye cyane. Ariko kubera mwebwe buri muntu wese uko yifite, namubwira ngo dufashe uyu muryango, byibuze next cyangwa se ejo bundi tuzagaruke tubashimira ko byibuze hari aho bavuye, hari naho bageze. Reka mbashimire, babwire ngo dukomeze kubana mu biganiro byacu. Nakagaruka kandi mama nawe nkubwire ngo ihangane kandi ukomere, kandi ejo ni heza mama, ejo ni heza nyuma y'uko wowe ubwawe uvuga iti umwanzuro ni nafashe, mbonye ko hari Imana igihari ishobora guhindura ubuzima. Reka twizere Imana, kandi Imana niyo itumenyera buri kimwe cyose, niyo itumye turi ahangaha. Reka nkubwire ngo ihangane kandi ukomere. Ndabizi neza ko abantu badukurikiye ahangaha hari icyo baza guhindura. Reka tubwire Imana ngo ibidufashemo. Imana ibidufashe. Wakoze cyane.